Umuvugo. Mushiki wanjye nkunda, mushiki wanjye niyumvamo. Mushiki wanjye nkunda, igihe cyose niyumvamo, iminsi yose nkutekereza, wari umujyanama w'ubuzima bwanjye, none ubaye umufasha wa Daniyeli. Nawe Daniyeli rero, dore indwara wari urwaye irakize, urubavu utagiraga warusubijwe, uzarukize ububabare, ururinde kwangirika no kongera kubura, kuko amahirwe atari rimwe mu buzima. Daniyeli nawe Jacqueline, mbifurije urugo rwiza, kubaha Imana, kubaha Uwiteka ni bwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kurijuka. Kubahana, urukundo, kwizerana no koroherana bizababere ibihe byose. Ntitwakwibagirwa kandi ababyeyi ba Jacqueline, ikinyabupfura bombi bamutoje, bakoze umubiri umwe, bati koko imfura ingana na se. Tutibagiwe n'ababyeyi ba Daniyeli, disipurine mwamutoje, kwiyubaha ndetse n'ubunyangamugayo bimuranga mu bihe byose. Ntitwakwibagirwa kandi itorero ryabareze ubuzima bwanyu bwose, ribafasha mu byo kurya, aribyo Bibiliya n'igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi, mubisigasire kandi bizababere imbehe yanyu ubuzima bwose. Dore imibiri yanyu ni insengero z'Uwiteka, muyirinde ibisindisha, muyigoteshe ibyanditswe byera, muyirimbishe amasengesho, muyigoteshe urwo rukundo. Mutegetswe kandi gukundana, kuko Imana ari byo ikunda, ngo umukunde nk'uko wikunda. Yo yakunze ibyo mwakoze, ikabahindura umubiri umwe. Mbifurije urugo ruhire, ruzababere paradizo, ruzabemo amata n'ubuki, ineza izira urutoto, muzatunge mwororoke, mubyare mwororoke, mube umubiri umwe ku Mana. Murakoze. Yari musaza we w'umusizi umukunda, Iradukunda Peter. Umusizi umukunda, musaza witwa nde? Peter. Haleluya, amen.